Maze kugira abana batanu, abantu baravuze bati: "Se abana ni amatungo azaremesha?" Turi kurera n'abandi. Vuga ngo yashyizeho n'abandi turi kurera. Vuga ngo amena. Ntabwo tuzacuruza abana. Abana ntabwo ari amatungo. Vuga ngo amena. Nakubwiye ngo turi kugendera kuri perime y'Imana itari indyogo. Imana irangije irambwira ati: "Ndi Uwiteka wubaka." Avuga ngo amen. Ndi Uwiteka ugabura. Avuga ngo amen. Ndi Uwiteka utanga amahoro. Ngo avuga ngo amena. Hareruya. Yavuze ati: "Muhaguruke bwoko bwanjye." Turahaguruka tukagenda. Ho, muzamuke mu mbaraga, mumanuke mu mbaraga, muzamuke mu mbaraga, muhe Imana icubahiro. Hamuke mu mbaraga, mumanuke mu mbaraga, tuzamuke mu mbaraga. Imana icyubahiro. Oh, niba nawe ubishaka ko yamamara, uwo mwami wacu niyamamare. Niba nawe ubishaka ko yamamara, aleluya. Uwo mwami w'abami niyamamare. Oh, ngo umugabo ubishaka ko yamamara, uwo mwami wacu niyamamare. Niba nawe ubishaka ko yamamara, aleluya. Uwo mwami w'abami niyamamare. Oh, ngo umukobwa ubishaka ko yamamara, ayiwe, uwo mwami w'abami niyamamare. Niba nawe ubishaka ko yamamara, aleluya, uwo mwami wa Mwami niyamamare. Oh, ngo niyamamare, niyamamare. Niyamamare. Uwo mwami wacu niyamamare, niyamamare. Niyamamare. Ngo yakoze byinshi, niyamamare, niyamamare. Niyamamare. Ayiwe, niyamamare, niyamamare. Oh, niyamamare, niyamamare. Oh, niyamamare, niyamamare mu mahanga yose, niyamamare, niyamamare. Mwese mubumve, niyamamare, niyamamare. Niyamamare. Oh, niyamamare, niyamamare. Oh, niyamamare, niyamamare. Oh, niyamamare, niyamamare. Haleluya, haleluya. Hereza umugenzi wawe ikiganza, umubwire ngo Imana ikugirire neza. Imana ikugirire. Haleluya, haleluya. Imana nitugirire neza, nirangiza igeze ku byifuzo byacu, itugirire neza. Ego. Haleluya, haleluya. Iyo tugiye kuvuga Imana ntitugira ishari, kuko Imana yacu ntirangwa n'ishari. Haleluya. Imana fuki. Haleluya. Ibi turimo tubibwirwa turi hano, ariko ndimo mbwira n'abadukurikiye, ndimo mbabwira ngo Imana yacu ntihabwe icubahiro. Imana nitugirire neza. Haleluya. Bwira mugenzi wawe ngo kadusenge Imana. Haleluya. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Imana yurura ikiganza ku buzima bwacu. Uri Imana nziza, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubushobozi, uri Imana iri hejuru ya byose, uri Imana iri hejuru ya byose, uri Imana iri hejuru y'abami, uri Imana iri hejuru y'abazimu n'abadayimoni, uri Imana iri hejuru y'abapfumu. Tubonye Mana. Twarakubonye mu minsi itambutse, twarakubonye abarozi baje, tukubona abanzi bacu bahagurutse, twarakubonye turi mu bitaro, twarakubonye ubwo inda zari zaraduhezeho, twarakubonye twarabuze urubyaro. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ngaho nyagora ku ngoma Imana, rero turakwambaje muri aka kanya, turakwinginze. Uri umubyeyi wacu, watubwiye kutazaduhana, watubwiye kutazadusiga, ndetse waratubwiye ngo igico tuzagusaba tukwizeye cyose uzakiduha. Aya masaha turagusabye, turimo dusabira abarwayi ngo ubakize, turimo dusabira abari mu nzu y'imbohe ngo ugeremo, turimo dusabira abafite ibigeragezo bitandukanye. Turakwinginze nyagora ku ngoma Imana, kugira ngo ugire icyo ukora mu ruhande rwacu. wacu. Uwiteka, ntabwo turagusaba tugutota nk'abagutegeka, ahubwo tugusabye bike, ibyinshi urabiduhe n'anabera mu ijuru. Urebe ibidukwiriye, ibitadukwiriye ubireke. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ngo tegeka uganze byose bikumvire, tubigusabye twizeye, ni mu izina rya Yesu. Aleluya, haleluya, aleluya. Umuririmbyi yararirimbye ngo: "Sinzibagirwa igihe nakizwaga." Ni iya magana, ni iya gatanu. 105. Sinzibagirwa amashyi yiwe ubwo Yesu yenjeraga muri, aleluya, naramu wenda muririmbi Zaburi nyinshi mu mutima. Yewa n'igitangaza. N'igitangaza, kuko nawe gakiza k'ubuntu, aleluya, gitangaza, n'igitangaza ku munyabyaha nahawaga iza mu magana menshi y'abanya, aleluya, yantoranyije ngo mbe inshuti ye, narabohowe ndamuririmbira, aleluya. Zaburi nyinshi mu mutima wanjye, haleluya, amashyi, igitangaza, kuko nogo, aleluya. Igitangaza. Ngaza, kuko nayawahawa, koko yamfiriye ku musaraba, umutima n'umubiri bikizwe n'urukundo n'ubutanga, aleluya, byatumye yitangira umunyabyaha ngo, aleluya. Igitangaza. Ngaza n'igitanga, kuko gakiza kubu n'igitangaza, n'igitangaza, nje munyabyaha waga kiza, namanukiwe n'umwuka w'Imana, hareruya, anyuzuzamo buntu bakwereye, nuzuye impundu mu mutima. Wanjye. Abatiri. Irisha imbaraga z'ijuru. Hareruya. Igitangaza. Ngaza. Igitangaza. Ngaza, kuko nawe Agakiza k'ubuntu n'igitangaza, n'igitangaza. Ngaza. Jye munyabyaha nahawe agakiza. Aleluya. Amina. Aleluya. Amina. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Esiteri ibice 6, turahera ku murongo wa mbere tugeze uwa gatandatu, katwumva icyo umwami ari kutubwira muri aya masaha. Amina. Umutwe w'amagambo uravuga ngo: "Umwami amenya ko Morodokaya ari we wamuburiye." Aleluya. Umurongo wa mbere uravuga ngo: "Iryo joro umwami abura ibitotsi, niko gutegeka bamuzanira igitabo cy'ubucurabwenge, bagisomera umwami. Kabiri, basanga byanditswe yuko Morodokaya ari we wareze abagabo babiri bo mu nkone z'umwami zarindaga irembo, Bigitani na Terashi, yuko bashakaga kwica umwami Ahasuwerisi. Umwami arababaza ati: 'Mbese Morodokaya uwo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe bamwitura ibyo?' Abagaragu b'umwami babahereza barasubiza bati: 'Ntacyo yahawe.' Umwami arabaza ati: 'Ninde uri mu rugo?' Kandi ubwo Hamani yari ahagaze mu rugo rw'imbere ibwami, azanwe no kuvugana n'umwami ngo amusabe kumanika Morodokari ku giti yamwiteguriye." Abagaragu b'umwami baramusubiza bati: "Hamani niwe uri mu rugo." Umwami ati: "Naze." Nuko Hamani araza. Umwami aramubaza ati: "Umuntu umwami akunze kubaha yamugirira ate?" Hamani aribwira ati: "Hari uwo umwami akunda kubaha kundusha." Hamani asubiza umwami ati: "Uwo umwami akunze kubaha, bazana imyambaro y'ubwami umwami aje yambara, n'ifarashi umwami agenderaho atamirijwe ikamba ry'ubwami, maze iyo myambaro n'iyo farashi babihe umwe wo mu batware b'umwami barusha abandi gukomera." Bayambika uwo umwami akunze kubaha, bamugendesha mu nzira yo mu murwa ahetswe n'iyo farashi. Barangurura imbere ye bati: "Uko niko bazaja bagenza umuntu umwami akunze kubaha." Nuko umwami abwira Hamani ati: "Huta wende umwambaro n'ifarashi uko bivuze, ubigenzerere utyo Morodekari Umuyuda wicaraga ku irembo ry'ibwami, ntihagire ikintu kibura mu byo uvuze byose." Mwakire amagambo y'Imana. Aleluya! Muri aya masaha Imana iri kukubaza ngo: "Wowe ukunze kubaha imugirire ite?" Uyu mugabo Morodokari, aleluya, yari yarahagaze ku irembo rye, yari ari ku irembo ry'ibwami, aleluya, ariko afite umugabo Namani umugendaho. Nawe mu ruhande rwawe witega ubwoba na Namani, aleluya. Uwo Namani Imana igiye kumukura imbere yawe, nawe ushima Imana. Uyu mugabo Morodokari, aleluya, yari arimo ari ku irembo ry'ubwami, yumva amakuru ko Abayuda bose bagiye kwicwa. Nawe mu rugo rwawe uri kureba ukabona urugo rwawe rurarangiye, wareba mu nshuti zawe ugasanga ni urugamba, ariko aya masaha Imana nta kure itavana umuntu. Uyu Morodokari yari yabajirijwe igiti cyo kumanikwaho, ariko bari kumumanika nibo bamutambagije ku farashi. Komera iyo Mana amashyi ikora ibitangaza. Aleluya, haleluya! Uyu mugabo Morodokari yari arimo yibaza ubuzima bwe. Nawe muri aya masaha urimo uribaza ubuzima bwawe, ariko Imana irabuzi. Aleluya! Imana ije ikura umuntu mu mukungugu ikamushyira muri sima, ndetse uretse no kumushyira kuri sima, aleluya, bwira mugenzi wawe ngo n'amakaro gakaza. Aleluya! Uyu Morodokari yari arimo yambaye ibicece, ariko ubwa ari ibwami, aleluya. Yari yambaye imyenda ishwanyaguritse, yari arimo yambaye ibigayishije, aleluya, ariko arangije yambara umwambaro w'ibwami kuko Imana yari yaserutse mu bye, aleluya. Ubu rero ndimo mbwira abantu bateze amatwi iki kiganiro dufite aya masaha: nta kure Imana itagukura, nta kure Imana itakura umuntu. Niba nawe uri kuremo nka Morodokari, Imana iraje ikugirire neza, aleluya. Njyewe uhagaze imbere yanyu ndi umumama ushima Imana, aleluya. Ni umumama wamesaga igitenge nijoro, mu gitondo nkacyambara, aleluya, ariko ubu ndimo ndazingura umwenda ngafata uwundi, ngafata uwundi kubera Imana, aleluya. Komera Imana amashyi, aleluya, aleluya. Nibazaga uko nzagira telefone, ariko ubu ndayifite kubera Imana. Nta nubwo ari byo gusa Imana yakoze, mfite n'ijambo ryayo, aleluya, aleluya, aleluya. Imana itugirire neza kandi Imana iturengere. Ndimo mbwira abantu bose muri iyi minsi baheranwe n'agahinda, nibakurikira Umwami Yesu nta kiguzi. Ikiguzi ni ukwihana, ikiguzi ni ukumukurikira wemye. Izina ryayo rihabwa icyubahiro. Ni ukuri uyu mugabo Morodokari yagiriwe neza n'Imana, agirirwa neza n'Imana imiryango itabishaka, agirirwa neza n'Imana. Namani arimo akiri mu rugo, arimo avuga ati: "Ni hahandi Morodokari akwiye gupfa," aleluya. Ariko Imana, aho Morodokari urupfu rwari rwamanutse, Imana yahashize ubuzima. Aho Satani yari yarashize amarira kuri Morodokari, Imana yahasize amaseka. Ubu rero twumvishe inkuru ya Morodokari, twashima Imana. Hari aho Imana yatuvanye, aleluya. Ndabyibuka ubwo nakondeshaga mu gitondo, saa sita na nimugoroba, ndimo ndi mu mazu y'abandi, kwishyura ari urugamba, aleluya. Umugabo ntacyo gukora afite, ariko ubu ndi umumama ushima Imana, aleluya. Iyo ngiye sinibaza ngo abana barabwiriwe, iyo ngiye sinibaza ngo baraburara, kuko Imana yangiriye neza. Imana yampaye inzu y'umugisha, aleluya. Njyewe nabaga mu nzu y'icyumba kimwe na saro, aho ntekera akaba ariho abana barara. Ari urugamba, badusohora mu nzu dushaka iyindi, ariko ubu Imana yaduhaye inzu y'umugisha, aleluya. Imana yangiriye neza. Ndabyibuka ndi ku musozi wa Sedogo, Imana yarambwiye amagambo akomeye, irambwira ngo nubwo nshakaje amabati, amabehe igiye kuzampa amabati. Yarabikoze, impa amabati, aleluya. Mpa amabati mu mudugudu, abantu bose baravuga ngo ni kwa Mama Mariyete. Urimo ushima iki? Imana. Imana itugirire neza, ni ukuri nta kure Imana itakura umuntu, aleluya. Njyewe ubwanjye ndimo ndi gushima Imana. Turimo dusengera mu butayu, ahantu dusengera, umuntu yavuye mu Ruhango aza afite message yacu, aleluya. Iyo message yacu niyo igikora n'ubu ngubu. Imana yacu ntabwo ibeshya. Imana yaravuze iti: "Umva mujakazi wanjye, ngiye kukunyuza ku isi hose kandi uzagaragara umvugira." Nanjye ndibaza nti: "Bizagenda bite?" Ndibaza ndi mwene nde? Ndibaza nti: "Njye uvuka mu rugano?" Ndibaza na papa ntazwi, ariko Uwiteka yagize neza. Umunsi wa none yabishoje, si na none gusa, hari n'undi munsi yabikoze. Iyo Mana ntihabwa icyubahiro, aleluya. Hari umuririmbyi uje umfasha ngo iyakoze biriya ije gukora n'ibindi, ngo ntabwo tuzongera kubabara. Imana itugirire neza. Rero ubutumwa nari nshatse gutambutsa n'ubwo ngubwo. Imana iduhaze ibyiza, Imana iduha umugisha, ari n'abadukurikiye bose Imana ibaha umugisha. Kandi ndimo ndasaba Imana ngo uko ariyo yashyizeho uyu mugambi turimo, ikomeze uwagure iby'abana b'abantu. Nje mfite Umukiza uje umvugira ku Mana, ni inshuti idahana, sinkiza mu isi, iteka arandinda akankingira n'ibyago. Icyamba ngo na Umukiza wawe yaninginga Imana ngo ikwereke Yesu, ngo umwakire nawe, nicyo ngusabira. Nahawe ikibanza na Data wo mu ijuru, mu rugo rwe rwera, kubw'umwana we azangezeyo ngo tubane iteka ryose. Icyampa ngo nawe tuzabaneyo. Njya ninginga Imana ngo ikwereke Yesu, ngo umwakire nawe, nicyo ngusabira. Nzahabwa n'Umwami wa mwiza wera cyane, twabacunguwe atubikiyeyo, byangira amatsiko kawifuza mugenzi. Icyampa ngo nawe uzawambareho. Njya ninginga Imana ngo ikwereke Yesu, ngo umwakire nawe, nibyo ngusabira. Kuri ubu njyangira mahoro mu mutima, nahawe na Yesu Umukiza wanjye, atemba nk'uruzi, ab'isi ntibayazi. Icyampa ngo nguyahawe nawe. Njya ninginga Imana ngo ikwere Yesu, ngo umwakire nawe, nicyo ngusabira. Numara Kumwemera nk'Umukiza wa uhamye mu bandi ibyo yagukoreye. Kubw'iryo buntu wahawe nawe, njyana Imana ngwikwereke Yesu, ngumwakire nawe, nicyo ngusabira. Haleluya, haleluya, haleluya! Oya, haleluya! Ngo numara kumwemera nk'iki, uhamye hehe? Mu kabaresi. Uhamye mu bandi ibyo yagize gute? Tugiye kumuhamya, tugiye kumuhamya. Vuga ngo amena. Ngo usabe n'Imana iguhishurire iki? Izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Tugiye gusenga Imana, ariko tutari twasenga Imana, nitwa Mukamusoni Vestina, ariko izina ababyeyi banyise kubera agahinda nari mvutsemo. Vuga ngo amena. Ariko wadukuye henshi, wadukuye kure, wadukuye kure. Haleluya! Kubera agahinda navukiyemo. Vuga ngo amena. N'igihe navutsemo. Vuga ngo amena. Mama ari kurara hanze. Vuga ngo amena. Agiye kunyita kuri komini, aravuga ngo ni nyira ndi mubanzi, ariko ubu nitwa umukozi w'iki? Muhereza Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya! Yesu Kirisito, aya mazina yo muri Karani. Haleluya, haleluya, haleluya! Tugiye kuvuga Imana yaduhaye ikibanza, ikaduha ubwenge tutarize, twaragendaga dutambitse ibirenge. Vuga ngo amen. Mumerereze Imana icyubahiro. Nitwa Mukamusoni Vestina. Ayo mazina nayiyise bari kundesha kugira ngo umugabo. Hereza Imana icyubahiro. Ariko izina ry'ababyeyi banyise kubera aho nari mvukiye, kubera ahantu habi nari mvukiye, kubera uko byari byifashe. Ageze kuri komini ya Kinigi, ahahoze ari Kinigi, aravuga ngo uyu mwana mwise nyirandi bubanzi, kuko yararaga hanze. Imana irangije irabe, Imana ira muvuga ngo dufite Imana ihindura amateka. Muvuge ngo dufite Imana ihindura amateka. Haleluya, haleluya! Maze ngo umusirikari, uko mama yampaye amateka, aramubaza ati mubyeyi, kuki wise umwana izina ribi gutyo? Aravuga ati n'ubundi na se yaramwanze. Vuga ngo amena. None uyu mwana yiberaga hanze. Vuga ngo amena. Na naramutaye yanga gupfa. Vuga ngo amena. Ni nyirandi mubanzi, bakubita murangamuntu. Muvuga ngo yararihinduye. Muvuga ngo Imana yararihinduye. Muvuga ngo aho yarahadukuye. Haleluya! Nta soni dufite zo kubivuga, hari aho yadukuye. Vuga ngo amen. Tugiye gusenga Imana. Mwami Imana nyiringabo, uri umubyeyi, uri ndiho, ni agace uko guhinduka kakugaragaraho. Uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri. Nibutse ubwira Mose ngo ninjye utera uburagi, nkica amatwi nkayakiza, nkica amaso nkayahumura. Ndi Uwiteka wabanye na Mose, ubanye natwe izi saha. Izina ryawe ntirihabwe icyubahiro. Uri Imana ihindura amazina, uri Imana tasifu sanse, uri Uwiteka Imana nyiringabo, uri Imana ivana mu buraya, uri Imana ivana mu bujura, uri Imana ivana muri karande, uri Uwiteka Imana nyiringabo. Ku Kukuvugira ntabwo biduteye isoni, kugukorera ntabwo twikoreye amaboko. Uri umugabo w'intwari, uri igiti cy'inganzamarumbo, uri isambu itarumba, uri isoko idakama, uri umugabo w'intwari. Aho usezeraniye n'abantu niho muhurira. Uri Imana idahinduka, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Komeza ubane n'iri teraniro, ni mu izina ryawe Yesu, amen. Muyikomere amashyi. Amazina nuko nitwa, ndi umumama w'abana 5, abakobwa 4 n'umuhungu 1. Imana yabigize neza, avuga ngo amen. Ubwo hari abashidikanya ngo nsengera ndi umudivandiste, ndagira ngo wenda n'abandi badukurikiye bo mu yandi madini bumve ko nta hantu na hamwe umwuka w'Imana utagira gute utaturuka. Vuga ngo amena, vuga ngo amena. Nabo babishidikanijeho tugezeho turahamya, vuga ngo amen. Nose turi kuroga ntituri kuvuga Imana. Haleluya, haleluya. Imana itugirire neza, Uwiteka abane natwe. Reka turebe isomo riri muri Ezekeri ngira ngo 37. Umukozi w'Imana Tarisisi aridusomera. Ezekeri 37 umurongo igice cyose avuze ngo iki? Ni Ezekeri ibice bingahe? 37. Umutwe w'amagambo uri kuvuga ngo iki? Ezekeri ibice 37 umutwe w'amagambo uvuga ngo iyerekwa ry'amagufa yumye. Yego. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa, anzenguruka aho yayakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yarumye rwose. Maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbese amagufa yabasha gusubira kubaho? Ndamusubiza nti, Mwami Uwiteka ni wowe ubizi. Haleluya. Ezekiyeli 37 haravuze ngo ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa, anzengurukana aho yayakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yarumye rwose. Maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbese aya magufa yabasha gusubira kubaho? Ndamusubiza nti, Mwami Uwiteka ni wowe ubizi. Arongera arambwira ati, hanurira aya magufa uyabwire uti, yemwe mwa magufa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Umuhanuzi Ezekiyeli aja mu yerekwa, avuga ngo amena. Agiye mu yerekwa, Uwiteka amwereka ikibaya cyari cyuzuyemo amagufa yumye. Byashoboka ko mu ruhande rwawe cyangwa mu ruhande rw'abadukurikiye hari ibyaba byarumye, haleluya, bitakibasha kujujura, haleluya. Nuko uyu mugabo agiye mu yerekwa, Uwiteka aramubwira ati, mwana w'umuntu, ase aya magufa urebye yakongera akabaho? Ezekiyeli kubera ubwoba yari afite n'ibyo abonye, aravuga ati, Uwiteka ni weho ugize gute, ni weho ubizi. Vuga ngo amen. Uwiteka aramubwira ati, izi saha hanurira iki aya magufa, uyabwira uti, yemwe mwa magufa mwe, nimwumve uko Uwiteka agize gute avuze. Nta kintu na kimwe mu kuboko k'Uwiteka kitabasha kumva Imana. Vuga ngo amen. Muyihereze icyubahiro. Umurongo wa 7, nuko mpanura uko ntegetswe, ngihanura haboneka guhinda, mbona isi itigita, amagufa araterana, amagufa araterana, igufa risanga irindi ryaryo. Nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho, maze inyama ziyameraho, byoroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo. Maze arambwira ati, hanurira umuyaga, uhanure mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti, Uku niko Umwami Imana Uwiteka avuze ngo: "Uturuke mu bice bine, wa mwuka we, uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho." Nuko mpanura uko yantegetse, maze umwuka uyinjiramo, nuko ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane. Vuga ngo amen. Ezekiyeli aja ashirika ubwoba, aja mu mwuka w'Imana, arangije ahanurira amagufa. Uwiteka aramubwira ati: "Hanurira umuyaga, umuyaga uhuhire mu mirambo, izo mirambo zongere zibeho." Vuga ngo amena. Arahanura nk'uko Uwiteka amutegetse, imirambo ihagarara ku maguru yombi. Ivuga ngo amena. Nuko ngo yiremamo inteko nyinshi. Muhereza Imana icyubahiro. Uwiteka abwira Ezekiyeli, aramubwira ati: "Abangaba ni babandi bahoraga banihira mu bituro byabo, bavuga ngo naraheze, ariko babwira ko ngiye kubaha igihugu cy'isezerano, bakiremamo inteko z'Abisirayeli, bakamenya ko ari Imana, bakamenya ko ndi Uwiteka." Avuga ngo amen. Hari uko yabigenza, hari ibyo yarema. Avuga ngo amen. Hari n'ibyo yaremye. Avuga ngo amen. Hari n'aho yadukuye. Avuga ngo amen. Byashoboka ko natwe twatwimere nk'ariya magufa yari yaribagiranye. Hereza Imana icyubahiro. Ntabwo baba bakibyibuka ibyabo. Vuga ngo amen. Ezekiyeli akijya mwari ririya yerekwa, nawe yagize ubwoba, aravuga ati: "Ndatinyuka guhanurira igufa si gute?" Haleluya, haleluya. Hari n'igihe ujya gusengera umuntu uri muri bomboni, ugatinya kuvuga ngo Imana iravuze ngo uzakira, urahava wenda akanapfa. Ariko Hezekiyeli ari mu mwuka w'Imana, kuko yari azi ko Imana itabesha. Avuga ngo ntibesha. Ahanura ari mu mbaraga zayo, amagufa ngo arakomangana, igufa rikamenya uwo ryavuyeho. Vuga ngo ifite imbaraga, rikaribungira, nta kwibesha. Vuga ngo amen. Ntabwo ibyawe bizagenda ahandi, ntabwo bizakatira ahandi. Haleluya, haleluya. Ntabwo byakatira ahandi. Imana itugirire neza, Imana ibane natwe. Nuko uyu mugabo ahanura nk'uko Uwiteka yari amutegetse, imirambo irasubirana, amagufa yiremamo abantu, ngo nuko ziba inteko nini z'Abisirayeli. Uwiteka abwira Hezekiya ati: "Abo ni ba bandi banihiraga mu bituro, ariko izi saha ndategetse nibongera babe imiryango y'Abisirayeli." Vuga ngo amen. Izi saha Uwiteka yategeka mu ruhande rwawe. Izi saha umuntu wese udukurikiye uri kumva byaranze, Imana yategeka bikongera bikagira gute? Bikemera. Imana itugirire neza. Hari abantu benshi babona turi gukorera Imana, bakibaza ati: "Bimeze gute?" Ndibuka igihe nasengaga nkihamagarwa, nahamagawe 2015, niho Uwiteka yampaye impano yo gusenga, namba si yo guhanura cyangwa si yo kwerekwa. Ndabivuga ntashidikanya, mpagaze ku maguru yombi, kuko tumaze kubona ko atari pirate, ko atari fraude. Vuga ngo amen. Irakora, ntabwo ari impimbano. Vuga ngo amen. Ntabwo ari n'indyogo. Hari igihe ujya gukorera perime bakaguha indyogo, wagera kuri polisi bakagushyiramo amapingu. Haleluya! Iyi ntabwo ari indyogo, ni original. Vuga ngo amen. Iyo turi kugenderaho ni original, ntabwo ari pirate. Vuga ngo amen. Umuririmbyi ararimbye ngo: "Negamiye umugabo ugize gute? Ukomeye, ari we Yesu." Vuga ngo amen. Kuvuga Imana ntabwo biduteye isoni, kuko yadukuye ahantu hakomeye cyane. Dufite ubuhamya bukomeye aho yagiye idukura. Ngewe ubona ahangaha, nigeze ngira umwana, Satani ikajya imufata ikamuraza kuri plafond. Vuga ngo Imana yaramukijije. Vuga ngo yarahabaye. Nta kintu ndavuga Maniganza atageze hano, kuko uyu mubyeyi iyo ntamugirana ari kwishiramo ingoyi, nari no kwiyahura. Vayo hano nkuvuge. Oya, muvuge Imana, hamya Imana. Mitima ya benshi. Yego. Hari icyo Uwiteka Uyu mubyeyi niwe wanjyanye mu bintu byo gusenga. Nari nsigaye ngana n'agati ngiye kuziyahura. Uyu mubyeyi arambwira ati: "Vesi, senga Imana kuko ufite urugamba rukomeye." Ndamushimye, mushimiye n'imbere y'iri teraniro ko ipfukire yamaye ikimpagaritseho kugeza na n'izi saha, inama yangiriye ikimpagaritse kugeza na n'izi saha. Ndibuka ni ahantu henshi yangiye nkubitana kugira ngo numve iki gukomera kw'Imana. Mukecuru, ndagushimye kandi Imana izaguha ubugingo buhoraho, Imana izakugirire neza. Amina. Yandwaniye ishyaka, yaransengeye, yamfatiye ibihe. Urugamba rwari rukomeye rw'abana, urugamba rwari rukomeye rw'inzara. Avuga ngo hamena, ariko Uwiteka yabanye natwe. Imana itugirire neza. Vuga ngo amen. Maze kugira abana batanu, abantu baravuze bati: "Se abana ni amatungo azaremesha?" Turi kurera n'abandi. Vuga ngo yashyizeho n'abandi turi kurera. Yasizeho. Vuga ngo amena. Ntabwo tuzacuruza abana, abana ntabwo ari amatungo. Vuga ngo amena. Nakubwiye ngo turi kugendera kuri perime y'Imana itari indyogo. Vuga ngo amina. Nta hantu namwe twayigeza ngo badufunge, turayizeye. Hareruya, hareruya. Imana inkiriza umwana, hareruya. Ndibuka uburyo Satani yanshyize mu kigeragezo. Reka mbabyire, abakire bariho mba nambasabire, ariko gukira ni byiza, ariko iyo bitari byiza nabyo ni ikigeragezo. Umuntu yigeze anereza ifumbire. Vuga ngo amen. Amen. Ifumbire ararintereza. Gukorera abandi biragatsindwa. Mukozi w'Imana, aho Imana yadukuye yarakoze. Ifumbire ararintereza rya 500. Guturuka mu gitondo ndi kwikorera, ndimaze saa 12 anyima amafaranga ngo narimaze, ngo yakwenze naryikoreye iminsi 2. Ndavuga niko nazindutse kare kare abantu bakiri mu buriri, wampemba wo kabyara we? Ati: "Reka dati, wampenze, si 500 ngo wagagura iki?" Ariko Imana, ngiye gusenga. Vuga ngo ngiye gusenga. Ni ku musozi wa Mugombwa. Vuga ngo amena. Amina. Imana irihanikira, irambwira ngumva. Ndavuga ngo karame, nguhaye akazi nubwo utize. Vuga ngo yaragatanze. Yaragatanze, haleluya. Ndamashira. Ndayibaza ngo ni akahe ko ntazi no kwandika? Imana irambwira ngo ntabwo naguha gukoresha muri VUP, bakubaza gutanga raporo. Vuga ngo izi ubwenge. Ntazi ubwenge. Nta nubwo nakubwira ngo jya urandika, baratanga mituweli, n'ubundi wabizambye. Avuga ngo amen. Amina. Vuga ngo akazi yaragatanze. Akazi yaragatanze, papa. Akazi ko ntari akazi. Naka ni akazi. Hari abazapfa badafashe iyi mikorosi. Haleluya! Amen. Kuvugira Imana ntabwo biduteye isoni. Njyewe ntangiye gusenga, ndi umudive, barandwanije. Ndangije mbwira Imana, ndayibwira, njyewe ndi kutongana n'Imana, turavugana. Ndayibwira ngo mva nkubwire wa Mana we, niba uri Imana itazahindura inkweto, niba uri Imana itazahindura igitenge, niba ubwo muceri ubeshya utazawutanga, njye sinzamarana nawe kabiri. Haleluya. Imana irangije irambwira ati: "Ndi Uwiteka wubaka." Avuga ngo amen. Ndi Uwiteka ugabura. Avuga ngo amen. Ndi Uwiteka utanga amahoro. Ngo avuga ngo amen. Ntanga amahoro ntubizi kandi. Hareruya! Ndayibwira ngo katurebe, njya kukugerageza imyaka 2. Vuga ngo amen. Aho iwanjye nimbona nta n'akabuye uvanyeho, nta n'ikintu uhindura, nta n'ibatushizeho, nta ndi kumwe nawe. Vuga ngo amen. Imana irambwira ati: "Nzazitira." Vuga ngo amen. "Nzubaka." Vuga ngo amen. "Nzasakara." Vuga ngo amen. Muvuge ngo yarabikoze. Yarabikoze. Ubu ni ugukomanga nkamanza kureba niba uri umurozi, niba ujajaritse, niba bimeze gute, kamanza kuba niba nta mpigi urukuzi ufite. Ntari byose yarahabaye. Vuga ngo yarahabaye. Vuga ngo yarahabaye. Yarahabaye, warahabaye. Hari indirimbo abarokore bajya baririmba ngo kuyikora ntibintera isoni, simbizi. Imana itugirire neza. Ego. Mana we, ngomereza amaboko. Iyo Kugukorera turacyabikunze, Mana we. Ko mwavuga imwe. Turacyagukorera Mana we, udukomereza amaboko. Kukubyinira turacyabikunze we, Mana we, udukomereza amaboko. Haleluya, haleluya. Umunsi umwe n'umugabo twashakanye yari icyaravuga ati ariko ufite Imana, ati narinzi ko ari abapfumu, uvuga ngo amen, ati ariko aho bigeze ufite iki? Imana. Ndavuga ngo ndayifite nyine, ati si imwe ahubwo ni nk'itanu, vuga ngo amena. Aherutse kumpamagara ngo yagiye gusenga, mperereza Imana icyubahiro, ngo nawe yagiye. Haleluya, haleluya. Yesu we. Kugukorera turacyabikunze Mana we, udukomereza amaboko. Kukuvugira turacyabikunze Mana we, udukomereza amaboko. Turacyabikunze Mana we, udukomereza amaboko. Oh, ngo udukomereza amaboko, udukomereza amaboko, udukomereza amaboko, udukomereza amaboko, udukomereza amaboko, udukomereza amaboko. Udukomereza amaboko. Aha, aha, aha. Haleluya, haleluya. Tuzayivugira n'abari hirya babone ko dufite Imana, avuga ngo amena. Imana yagize neza, avuga ngo amena. Itugira abantu dutera abantu, uvuga ngo amena. Haleluya, haleluya. Imana irambwira ngo umva, nzakurengera, avuga ngo amena. Nzabana nawe, avuga ngo amena. Nzakugaburira, avuga ngo amena. Nzigisha abana, avuga ngo amena. Umbonye ubu, umbonye ubu, ibirenge by'ibirebye guca nta kibuno, avuga ngo amena. Ntazi ukuntu abantu bakenyeraga amaribaya. Ndibuka hari igihe navuye kubyara, nza mbushanyije igitenge, imodoka impa rifuti, ndavuga nti si mpaye rifuti ahubwo iyo banyifashiriza, avuga ngo amena. Ariko ibyo nabyo Imana iravuga iti nzigaragaza mu ruhande rwande rwawe. Haleluya, haleluya. Icyari kumbabaza ni uko abantu bagiye bavuga ngo twarasaze, koko iyo babona turi gutoragura amashashi, iyi Mana bari inyabinyoma. Ariko kubera ko babonye ko ari Imana, nabo basigaye bariyiba, bakavuga bati mugire gute mudusengere, uvuga ngo amen. Haleluya, haleluya. Imana yagize neza rero, turacyari gukorera Imana kandi yadukuye ahantu hakomeye cyane, yankirije umwana. Imana inkiza inzoka zo mu nzu, uvuga ngo amena. Ninjiraga mu nzu ngasanga inzoka zirimo nka 20. Imana yo mu ijuru inkiza inzoka. Imana yo mu ijuru inkiriza umwana amashitani. Imana yo mu ijuru ibana nanjye mu muryango kugeza na n'izi saha. Ndi umubyeyi ushima Imana. Imana yacu ihabwa iki? Icyubahiro. Imana yaratwambitse, Imana iratwubakira, Imana iratugaburira. Imana itwishyurira mituweli, ntabwo turi ibimuga, ntako itatugize. Imana ihabwa icubahiro, kandi namwe Imana ibagirire neza. Nasoza rero nsabira abantu benshi badukurikiye umugisha, kandi n'ababashije kudutega amatwi, kandi nkababwira ngo nta joro ridacya, vuga ngo amena. Nta mvura igwa ntihite, vuga ngo amena. Kugera kure siko gupfa, Imana izabana natwe. Uko bikurura siko bishikura. Uwiteka natugirire neza mu izina ryande? Rya Yesu. Amena.